hanyuma rero Rugaju umuntu bita muhire Keve yaravuzwe cyane yerekeza mu makipe atandukanye. Ejo nabonye harimo abanyamakuru atangaje ko azajya mu ikipe ya Jamus yo muri Sudani y'Epfo. Hari amakuru yavugwaga amwerekeza mu ikipe ya Aprfc Football Club. Hari amakuru ataramukura muri Rayonsport. Muhire Keve na Rayonsport Rayonsport muri Sudani. Muhire Keve na Rayonsport ni dosiye imeze ite? Muhire Keve na Rayon ku kigero cya 90% nanze gukonfirma 100%, reka nsigaze 10% kuko abahanga muri transfer barakubwira ngo never rule anything in transfer. Ntukagire icyo hakana, anything can happen anytime. Ku kigero cya 90%. Urugero ruto Victor Osimhen kwa gatandatu abantu bakonfirmaga ko azajya muri Hilal byarangiye cyane, ariko ejo transfer yaguyemo amazi. Ku kigero cya 90%. Keve uyu mwaka ntazakinira Rayon 9. Impamvu zifatika nizi. Iya mbere, niba mwibuka ijambo Keve yatangaje sezo iri kurangira akavuga ngo ikipe ibuze igikombe kubera ko ubuyobozi bwadutereranye, nuko yarabizi neza yuko azasohoka muri Rayon. Niki gituma abayobozi ba Rayon batifuza gukomezanya na kapiteni wabo Muhire Keve? Icya mbere, baravuga bati Keve ni gute buri mwaka twisanga tugomba kumusinyisha? Buri mwaka. Ati Keve umwaka ushize twari twumvikanye ko tuma amasezerano y'imyaka 2, ntitwabasha kubona amafaranga yo kumwishyura imyaka 2 miliyoni 40, tumuhereza miliyoni 20 zingana n'umwaka umwe. Ati umwaka urashize tugomba gushaka ni mafaranga yo kumuha. Ati kandi Keve umutega hora dutamo iyo abonye offer yo hanze ahita yigurisha kuko abashojanyije natwe. Ati icyambere ntitugera reselling value muri Keve, ntitugira amahirwe yo kumugurisha. Basi ngo tuvuge ngo umukinnyi natwe twasinyishije natwe tumugurisha na miliyoni 50. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, baravuga bati Keve ni umukinnyi kubera ukuntu amaze gukundwa cyane n'abareyo, kubera ukuntu amaze kugira icyo kintu cyo kugenda kagaruka yabaye nk'umwana mu rugo anambara igitambaro, ngo dusigaye dushyiraho prime turi ubuyobozi. Keve akaba yayanga, bagati dufite 100 ngo yango nimugirire ry'itanu. Atamaze kuturusha ijambo ku bakinnyi ayoboye nka kapiteni wabo. Ati uyu muntu rero kumumanaginga byatugora mu gihe dushaka kwitwarira igikombe. Icya gatatu, baravuga bati enough is enough. Il faut que natwe tugerageza gushaka abandi ba numero 10 batari Muhire Keve. Bateye gutanga ama assist ariko sa dutsindira ibitego bingaye. Yagize muri atwari igihe bigera Keve agakamuka wese ukamushaka ukamubu. Ati mureke dushakire ku wundi mukinnyi nimero 10. Reka tubare mu bare yoroshye. Keve Fazer yarangiye afite assist 11. Fazer retour akora assist 2 kuko yakoze assist 13 n'igitego kimwe sezo yose. Bivuze ngo hari igihe Keva agera aho ngaho rwose muri Rayon agakamuka ariko akaguma kuri byazina mu kibuga. Nyine ni Keve agomba kubanza mu kibuga, ibitego ntabyo yatanze assist, ahubwo agashinja ubuyobozi n'umuntu abareba bavati tureka twigurira umwana wacu kuko batarika amafaranga ataruza asinza mu myitozo cyane. Niwe Keve. Ikindi kandi n'abahenda kubera ko nka zina miliyoni 20 bamuhaye ku mwaka umwe, ibaza ko Rayonsport wenda nubwo bari abakinyi utavuga bayifashije, ariko Rayonsport ishobora kubonamo abakinyi wenda 2 cyangwa se 3 yiguriye. Uvuga ngo ihaye umukinyi miliyoni 20 ku mwaka umwe, ibaye imyaka 240, ibaye imyaka 360, n'amafaranga menshi ku mwaka umwe ku mukinyi nka Keve ibyo n'umusaruro yabahaye. Erega iyo baze miliyoni 20 ugashyiraho n'umushahara w'imwe n'igice ni miliyoni 35, ugahita umwishyura 20% by'amafaranga azagenda uzamutangaho, akaba ugahita umuha 20 imbere agasigara 15. Ahubwo kwizigera ugaratujyana kuba nimero 10 rero reyishaka bamusimbu. Ubwo tugiye ku bandi bakinnyi noneho Rayonsport abandi bakinnyi, donc duhere kuri Muhire Keve n'abandi turaza kubaganiraho. Babugingo Hakim urumva kuri gatatu basinyishije basohotse, bayiraguha Haji n'abagomba kuba abandi andi mazina arimo araganirwaho avugwa agomba kwinjira muri Rayonsport nayahe. Reka ngemere ku mukinnyi wo gukiriyaringa abantu tubanze tubakure mu rujijo. Iki kintu abantu bacyumve neza. Ku muntu yitwa Tansere Mosengo kuko biri gutera abantu confusion cyane impamvu ataratangazwa. Ikintu abantu bacyumve, Rayonsport ifite ibice bitatu mu miyoborere yayo bitari biri guhuza. Kuri uyu wa gatanu nibwo byakoze inama bigira uko bitangira guhuza, naho ubundi kiri mu bintu byazitiye Mosengo. Ndagira ngo mbabwire uko ibintu byagenze. Hari igice kiyobowe n'umugabo witwa Muvunyi Paul.
perezida wa bodi. Muvunyi Paul uruhande ariho ndanaguha n'abantu bari kumwe nawe cyangwa n'abantu bari guhuza nawe. Ari kumwe n'umuntu witwa Paul Ndosimana, nawe ni umuntu wo muri Rayon wifitiye akanyenyeri ke, akaba ari kumwe na Maître Freddy. Abo bantu batatu reka mvuge ko Ndosimana rero ntumubare nk'undi muntu uri ku ruhande. Ubundi Ndosimana ni Muvunyi. Aha, ni umuntu we cyane. Wango Ndosimana ni manager w'imitungo ya Muvunyi. Okay. Abo bantu batatu rero, abo bantu batatu mwaro umuntu umwe nawe yava kuri Ndosimana ariko nafite akanyenyeri. Ni nkuko bavuga universe nawe bakakuvuga. Bavuga Rugaju Amennye. Okay. Rero iyo tuvuze aba bagabo bafite abajyanama, sindi buvuga abo bajyanama ku mpamvu ebyiri. Bamwe ni abantu b'abanyamupira badafite post muri ekipe, abandi ni abantu bibereye mu kazi kabo kandi wenda nk'itangazamakuru n'abandi ntavuga amazina yabo kugira ngo niteranya nabo ntago ari ngombwa. Abo bantu rero Muvunyi agira gutya agahamagara akavuga ati se kanaka watubwiye wowe urabona rohe mukinnyi mwiza twagura wadufasha. Muvunyi akaza niyo kruye bafite uruhande rw'umuntu wabagira inama. Icyo ni igice cya mbere. Igice cya kabiri kirimo Perezida Tadeyo, kikabamo uwo bita Rukundo w'imishinga, uramubona uriya mugabo Claude. Claude w'imishinga. Ego ni Claude ntago ari Rukundo. Claude w'imishinga babiri. Hakabamo na team administrator wa Rayonsport ariwe Irambona Eric. Abo batatu nabo bafite uko bumva ibintu. Abo nabo bafite nabo umujyanama wabo kinyamupira. Batekereza bakaganira akabata ariko nimureka duhamagara umuntu kanaka simuvuze izina nawe tumubaze nawe tugira inama. Nawe akabwa ati uyu ni mumureke, uyu ni mumureke, uyu ni mumureke muguruyo. Nabo bakaza mu biganiro kumeza bafite umuntu wabo. Hakaba ikindi gice kirimo Gacinya, kikabamo Prosperi, kikabamo Urukundo Patrick umubitsi, kikabamo obo mujyanama wabo nanamuvuga ntani, kikabamo na coach, kikabamo n'umujyanama wenda muvuga ko aragaragara Hussein wabaye DT waragaragara. Mpamvu muvuze aragaragara. Coach wa Ruti kinyamupira ni ubagira inama. Rotifi yanasabye ko bamugira director technique. Rwose yabisabye ko mpamvu muvuze nuko ari kugaragara mu bintu bya Rayon ntacyo bitwaye. Ni ubagira inama kinyamupira. Abo nabo bazana ibitekerezo bahawe na Hussein, nabo bakabikubita ku meza, ibintu bikabusana. Bibusana gute rero? Hari uruhande ruvuga ati nimero 10 ugomba gusimbura Kevin. Hari uruhande ruvuga ruti dukeneye izina rikomeye, bakavuga bati mureke dufate umukinnyi wa polisi witwa Bedi aze yambara 10 asimbure. Uwo ni uwa mbere. Hari urundi ruhande rwazanye umukinnyi ufite imibare anantangaje witwa Gakwaya Leonard. Gakwaya Leonard ni premier kwa Bugesera, yatsinze ibitego bitatu isezo, atanga assist 9. Yagize urari mu bitego 12. Umwaka ushize yaratanze assist 8. Iyayibanjirije yari yatanze ahubwo bambwiye 13 ngatsinda n'ibitego 2. Yatanze assist 8 atsinda n'ibitego 2. Anyways, yari afite nabwo imibare itari mibi. Nyine agira double digit. Bakavuga ati umuntu yapashe Ani Elijah aratsinda, apashe Omar yabaratsinda, ko mwaretse tukamuzana. Niba Kevin yaragize uruhare rw'ibitego 13 Gakwaya Leonard we nabikora ni muri Bugesera twamuzanye. Urwo ni uruhande rwa kabiri. Urundi ruti muhave bati nimufate iki gitaramo cyitwa Monsengo giturutse mu ikipe ya Kiyovu, ati kiranashorone nta kibazo gifite, turamukubita make imyaka 2 we bamaga miliyoni 14. Umuhagarariye ni baRayon. Batuyu rero ntagana nahenze cyane nk'abo ba Bedi, mureke ariwe duhereza amasezerano. Noneho bose bagahita banganga, urabona ngo twebwe ntitubyumva ngabandi ntitubyumva. Umva rero uko byagenze. Ibyo Rwangura atangaje na Ibiri 100% nibyo. Monsengo abonanye n'izo mpande zo muri Rayon, barahuye 100% ari kumwe na baRayon wabaye team manager wa Kiyovu. Barangije umva operation uko yagenze. Umutaramu bumvikanye miliyoni 14 ku myaka 2. Baramwe ati turagwaza 7, izindi 7 tuzazigwa mu kwezi kwa 12. Skore yaduhandi mafaranga rya deni zatuguriza ryamaze kuvamo.
urimo urabyumva barumvikanye bamaze kumvikana uruhande rumwe ubwo singiye kuruvuga noneho mugiye gushyiramo akantu k'ibanga ruhamagara umujyanama warwo ruravuga atanu twicaye birasa naho Mosengo twamaze kumvikana tugiye kumusinyisha ni umukinnyi mubona ameze ute umujyanama ararira araryama arigaragura aravuga ati mukoza amakosa muzicuza ubuzima bwanyu bwose ati Mosengo agiye gusinya ate mwafasha Bedi ati ko Bedi ashoje mwaretse ibyo bintu byo kwica umupira ati uyu Mosengo w'umusinzi Mosengo utajya ukora imyitozo kabiri azabafasha iki bati birabarangiranye ibintu birapfuye umujyanama ntacyuje abaperezida bababajije coach batari ko Rotifi uyu muntu yitwa Mosengo we nka coach umubonute Rotifi ati ngewe kuba yabanywa amabyeri ngewe managing abakinyi nge nzamumanaginga niyo mubona zikandanda ni mumusinyisha rwa ruhande rwamuzanye ruti ntimwumva ati n'umutoza bati nimwumva ko umutoza mu kigiki bati mwabeshyaga ngo coach arashaka dimbumba ati ntiyemera Mosengo ati mwaretse tukamusinyisha babahamagaye team administrator Eric Irambona kandi nawe afite uruhande ariho Eric Irambona umwe mu bantu bari kuri rwa ruhande aramubwira ati Eric uyu muntu akabura mu kumusinyishije akazasinda niwe team administrator niwe tuzabigaruraho Eric yaragiye akuzanira kontra isanzwe Rayonsport isanzwe draftinga y'imyaka 2 igashyiramo n'imishari igashyiramo n'ibiki ubwenge yayikoresheje n'ubuhe Eric ageze yarabwa toke nge simfite ikibazo cyo kumusinyisha ariko ndabasaba ikintu kimwe uyu muntu ni mureke tumukubitamo amakroza muzirika tumubwiye ko nasiba imyitozo wenda nka 3 twemerewe kumukata imishahara n'urugero tumubwire ko nabura wenda kuri match yigize biri ayigera ngo ntiyahembwe ati tumubwire ko dushaka no kumwirukana ati dushyiremo croze zimuzirika ku buryo discipline tuyikanyage aha ati rero ibyo biransaba umwanya wo kwicara nkabitekereza nkabikorera ingingo zabyo nkabyandika nkazabizana noneho tukazabimusinyisha nyuma bahise bamufata mujyana kuri hoteli yo kwa Gihozo hano ku Gisimenti kiri yuriya umugabo w'umuri ni wacumbitse icyo gihe uko bayibere babivugaga na Rugangura byari byo icyo yakoze ahubwo yamuhaye icyo bita pre contract yamuhaye icyo bita imbanziriza amasezerano mwana zisesa abantu babyumve neza nta mafaranga bamuhaye ni nko kuvuga ngo twumvikanye ko nibikunda tuzaguha ibi ariko rero ushobora kwicara kavata amafaranga twayabuze bakamwe transfer iracyari mbisi igendere uyu mukinnyi rero no bari kuri hoteli amaze gufata icyo kurya n'icyo kunywa cya mu gitondo ategereje ko ya masezerano ya makroze bayadoda bakamuzanira urupapuro agasinya yarangiza gusinya akemezwa mu yandi magambo ku kigero nk'icya 80% ashobora kuba umukinnyi wa Rayon kuko hari pre contract hari na agreement y'amafaranga yabayeho ariko ako kantu ko kugura igihe ko kwizubaza ku ruhande rwa Eric n'abamushyigikiye n'uruhande bari kumwe nako kugira ngo barebe ko nk'ibintu bya Bedi byakwavansa bahita babitereka ku meza bavuga ati akose kwa Bedi twamubonye yatwemereye agabanyije amafaranga murajya mu biki kuko mwasuye umuntu tukamureka kigendera tugafata bigira imana Bedi so nyuma yo kubona rero izo mpaka zihari bafashe umwanzuro mwiza cyane nakunze muri Rayon ati ntago ibintu twazabishobora turatangira kuryana tuzateza ibibazo mureke dufata abantu bake twizeye tubahurireho umva rero icyo nakunze muri Murera muri ibi byose kugira ngo dute twinjira muri AP tujya kuri AP Murera bavuze bati dutoye Gacinya nkuhagarariye uruhande rumwe dutoye Perezida Tade kuko ntago wasinya tarimo agomba kuba arimo dufashe umutoza ko ni uzabatoza n'umutekinisiye afahami ya Rotifi dufashe n'umuntu wundi umwe ari we ubwo nsizende harimo Gacinya hakabamo Rotifi hakamo Tade no maze kuvuga oya ntagare Eric Irambona reka nibuke neza harimo ni bane harimo ndahita mbibuka harimo perezida harimo Gacinya hakabamo Gacinya hakabamo Rotifi hakabamo coach araburamo ndemo hakabamo na nibyo na Eric Irambona ni bane ni Tadeyo ni team administrator ni coach na Gacinya bane bavuze ati abo bantu umuntu bazahurizaho bagiye bamusinya twese
tuzamwemere Rotfi Gacinya perezida na team administrator nibo bantu bazadushakira hanyuma kuri Mosengo ikintu gituma bigiye no kurangira ibye basanze Abedi mu by'ukuri ahenze no ngo Mosengo bamuhaye miliyoni 14 arazemera urumva ibaze ko miliyoni 14 ku myaka 2 azemeye ariko Abedi aravuga ati atari 40 ku myaka 2 ntabwo bishoboka ubwo rero bakareba bagasanga wenda kariba bijya kuba kimwe ariko amafaranga baratandukanye cyane bakavuga ati duzinyishe yabahenze cyane n'ubwo bwose ari umuntu ambwira ati ibya Abedi naho tubireka urumva tugure abakinyi bataduhenze ariko mu by'ukuri bashaka kudufasha transfer rero ntidushobora kuzirangiza zose reka dusoze usibye ko Mosengo yanavuganye n'abantu bo muri polisi icyo kintu cyo kirahari ubwo babona kuwa gatanu nijoro barahuye isaa 7 z'ijoro kandi nakubwiye ngo narase dusoza rero kubera ko Rayonsport yamaze gushyira ku isoko bita Omar Nying yaragifite amasezerano ariko baravuze bati uyu mukinnyi araduhenda kandi mu by'ukuri yatakaje n'umwanya ntabwo aduhaye umusaruro mwiza Omar Nying bamushyize ku isoko naramuka aguzwe rero bagiye kumusimbuza umwana witwa Rushema Chris uvuga ngo Rushema abantu babyitiranya ngo urumva ngo kubera ko ngo yabaye muri APR ngo na Marine amasezerano ye yararangiye urumva amasezerano yarafitanye na Marine yararangiye ubu ni umukinnyi wigenga cyangwa se ni free agent baravuze bati Rushema ntabwo nawe ahenze kandi ni umukinnyi wabanye na Rotfi niwe mukinnyi wenyine wo gusimbuza Omar Nying icyambere ni umunyarwanda kandi mu by'ukuri ni league proven cyangwa se proven wera muri ya Marine yari ikomeye wera muri ya Marine ya kera yari ikomeye umunyarwanda nka Rushema muri defense yabo yafashe cyane ko nabayisudiyanye barambwira ko rwose ikimwe twinjiyemo ibintu bya Rushema bishobora kurangirana n'iki cyumweru bakamusinyisha bikarangira urakoze cyane umunsi w'ejo amafoto yagiye yagaragaje ikipe ya Rayonsport isinyisha umukinnyi w'umurundi ukina inyuma kuri 3 aba bantu ariko ndi kubona kwizige sinzi ko tuganiriye ariko abaretse babihore abantu ko bizana iyi murera na perizandani zihari abantu barizana harya nakwandikiye sangapi z'urukerera saa 7:38 oya zari zarenze ya nyuma saa 7:40 ya nyuma y'ubwaje saa 7:43 nibwo naringwe kuri zandani za nyuma ngera kwizigera ni izi ngizi nguyeho nzishyuhiyeho za murera na ape nizi ngizi zihite zituma numva n'akantu k'uburwayi kari gasigaye gashira tugiye kubaganira ibintu bya Rayon na ape amakuru yose mushaka ibibazo byose mwibaza ku bakinnyi amatransferi abari kugura n'ibande amafaranga arahari ntahari icyo bita amashira kinyoma none tujya gukora transferi muri bwa buryo kwizigera bumenyerewe hari uburyo ibitangazamakuru by'Iburayi Samiri bijya bikora transfer bagakora icyo bita ngo ni papier ya transfer nanabikoze kuri Instagram yanjye kuri Rugaju Amennye nabibonye nakoze inkuru 10 ubu none niko tugiye kugana transfer kwizigira kugira ngo abantu babone yuko none ibintu twabihinduriye isura nago tugiye kuzajya tugana transfer ngo turafata akantu kamwe ngo bose babonye kuri social media za Rayon ngo tuze ngo tubapfunyika ko ngo ni mukajyana transfer buri ukuntu ziganirwa nubwo buryo bwa ni bande bari kugura cyane imbere muri equipe bimeze gute amafaranga hari nangahe bihagaze gute amazina avugwa nayahe ibiganiro byabaye byagenze bite donc muri rusange ku buryo niba nakubwira ngo umukinnyi yasinye muri Rayon ujye umenya uko ibintu biteye ntibise nibikugwaho na ibintu byo kuza Rayon yatangaje umuntu ngo turaje kumubabwira izo transfer uyu mwaka tuzanye indi modo nshya Hajumanana ujye uvuga ngo tumeingia upya twinje mu buryo bwo kubikora mu buryo bwa papier yego ni nayo mpamvu nakubwiraga nijoro uyu muvandimwe yitwa Iberi izi za etenseri za Marine izi za Kiyovu juzana papier uzane nk'ibintu nk'icyenda dondosha irahari nk'aka kandi kabaye ubwo se abanyarwanda hari ikindi bakeneye keretse radiyo iramutse ivuyeho naho ubundi kuwa gatanu yajya radiyo yaho kuwa gatanu saa nibitereke batete kuwa gatanu saa 3 z'ijoro umuntu yarampamagaye arambwira ngo ko namenye ko muri Rayonsport nta mafaranga bafite ya recruitment harambwira ati umuntu umaye amakuru ambwiye ko hagomba kugenda hagaragaramo ibintu bisa nko kwikopesha gatanga icya kabiri tugagusigara amana avuga ati ifaranga ntabwo ari munani si pepe urimo uravuga ngo twinjiramo uwo muntu yamamagaye kuwa gatanu saa 3 z'ijoro
ambwira ati za ndani nanjye ndaziguhaye nzikuye kuri uyu muntu aranamubwira. yego none rero Rugaju tubanze duheraho. Rayonsport iri ku kigura cy'ifaranga iriryamyeho irarifite twihuta kuko dufite ibintu byinshi byo kuganira no kunyuraho twihuta. Rayonsport kuri konte yayo ya ekipe nta mafaranga ariho. ni nayo mpamvu nyirizina yatumye basoza sezo mubibona ko nta mafaranga menshi bafite. ni gute Rayonsport yakoze transfer mu kanya ibera aribo tujyanemo y'uyu musore yitwa Prince w'i Burundi. musore ikipe ya Rayonsport amafaranga miliyoni 10 bahaye umusore yatanzwe na perezida wa Rayonsport Tadeyo niwe wayishyuye. bivuga ko Rayonsport izayamusubiza. umureyo ashobora guhita kuka umutima akavuga ati Rugaju niba 10 za mbere perezida ari uzidukopye aho ikipe iraza kuba hwite. Rayonsport ifite ibice bibiri yavuze ko igiye gukora ama transfer. hari inama yigeze kubera mu Kagera niba mubyibuka. Rayonsport icyo gihe yakoze famiye 12 nka famiye z'abayahudi. buri famiye ifite umwe mu bareyo bakomeye bazwi. gasanga hari famiye yoboye na Muvunyi, hari famiye yoboye na Gacinya, hari famiye yoboye na Perezida Tade, hari famiye yoboye n'undi munyamupira ukomeye muri Rayon. bari abataramu nyine tuzo muri murera banini. izo famiye abumvikanye ko zikwiye gukora icyo nakwita nka contribution kuko niza abantu bafite amafaranga. wenda buri famiye gashaka nka miliyoni 5, famiye 12 zizahita zitanga miliyoni zingahe kwizigira. ayo ni minimum. nukuvuga ngo ayo byibura make ya mwatanga na 5 ariko nuwagira 8 nuwagira 10 itsoke. amafaranga ya kabiri Rayonsport izakoresha baravuga yuko bazasaba score. umwaka ushize amafaranga buriya iyi komite iriho ntago yari yafite ya score kuko basaje Jean Fidel yarayikopesheje ayakoresha arokirita abantu ba Senegalais n'abandi bakinnyi bari muri Rayonsport twagiye tubona. so icyabaye niki nabo barashaka gufata amezi 3 bakabwa score bati 2,75,000 kuko uyu mwaka izajya baha 25,000 ku kwezi. dukope 75,000 twongere kuri ya mafaranga avuye mu mafamiye hanyuma duteranye tujye ku isoko. ubwo urumva zaba ari hagati ya miliyoni wenda nk'J130 n'J150. niyo mafaranga rishaka kujyana ku isoko. ayo mafaranga rero score izaba yabagujije 75,000 abazagenda bayakata muyo bagombaga kuzajya baha 25 za buri kwezi. wenda ashaka kuvuga ati tuzubwo tuzajya wenda tubahereza 15 wenda cyangwa se 15 kugeza amafaranga twagombaga kubaha ashizemo. mu magambo magufi Rayonsport kuri ubu ngaho ishaka gukura amafaranga yo gukora recruitment. ibyo byanarangiye. iyo irasobanutse cyane. hanyuma rero hari ibiganiro byakozwe ku wa 4 nimugoroba bo bita Rugangura avuga ati umusore wari wambaye umupira w'umukara n'ikabutura y'umweru na sandali yitwa Tansele yamanukanye no bita musore w'umurundi yambaye jeans y'ubururu n'ishati y'umweru. aravuga ati ibiganiro byagenze neza ku ruhande rwa Tansele. kuri musore ntibyagenze neza ariko twatungwe no kubona ko transfer ya mbere Rayonsport itangaje ku munsi w'ejo ari ya musore Prince. bagira uburyo bagitangaza Rayonsport no kuba we n'abandi badatangazwa turaza kubigarukaho. harimo abakinyi bamaze no gusinya ariko bataratangazwa. Rayonsport gusa kubera ko no muri Aprfc niko bimeze. ubwo barihaye umwanya w'uburyo bwo gutangazamo transfer wenda kugira ngo banayihayipinge cyangwa se bagaragaza uburyo baguze umukinyi ukomeye n'abafana babakangure bagaragaze ko bari sharp cyane ku isoko. ntabwo ari ko wenda abandi batarasinya. musore rero yageze i Kigali kuwa mbere nibwo yageze i Kigali rwose ku bantu bamubonye aho yaracumbitse muri hoteli. burya abakinyi b'Abarundi ntabwo bajya bahisha. bamubaza uti kuri mu Rwanda bibihagaze bite ati jewe kurondera ikipe mugabo yashaka ikipe ariyo mwavuganye ati irahari. we ayita ikipe y'igikundiro. yabwiye umuntu ngo nje mu ikipe y'igikundiro. ubwo hari ku munsi wo kuwa mbere ubwo ibiganiro by'ibanze byarabaye imbere yuko va ni Burundi ariko navuga ko byarangiye neza kwa gatatu. uribuka ko kuwa kane dukora ikiganiro Rugangura twagaragazaga uburyo yamaze gusinya n'umukinnyi rero ukina kuri gatatu. ku bantu bagiye babikomfonda cyane ese akina kuri kabiri cyangwa gatatu babyitiranyanga nuko wenda mu ikipe y'igihugu hari ubwo mushyira kuri kabiri cyane ko bajya banahengeka ariko ubundi ni umu left back cyangwa se umukinnyi ukina kuri gatatu. mu ikipe ya Vitaro abantu bagiye bamubona muri match bagiye bakina muri Vitaro. ku bantu wenda bakurikira umupira w'i Burundi aje mu ikipe ya saison kabiri ikurikira
yitiranya nk'ibi ngibi Rwanda Premier League yakoze aje mu ikipe ya sezo kabiri muri 2023-2024 ndetse na sezo iheruka yari mu ikipe ya sezo hanyuma ubwo ngira ngo Rugaju tuninjira ku mikino ye last year yabonye call-ups za nationali muri match enye so ntabwo ari enye za nationali nkuru n'ebyiri hubwo za nesheshatu enye za nationali nkuru n'ebyiri za shana hanyuma ubwo abantu banamubonye muri Tanzania ubwo Vitaro yakinaga na Yanga urumva yari banyagiwemo ibitego 6 yaje Arsene Bucuta zenguruka itangazamakuru aravyibuka Vitaro muri Tanzania numwe mu bakinyi rero bakina basatira cyane nubwo akina inyuma ariko urebye imibare ye iramuvugira kubera ko nka sezishize yatanze asiti 7 aza gutsinamo ibitego 4 yari yabanje yatanze zigera muri 6 birumvikana ko akina asatira cyane ngira ngo rero nicyo bamuzaniye muri Rayonsport ariko cyane kubera ko ari athletic ashobora gukina kuri kabiri uvango ashaka gukina ibumoso n'iburyo abantu b'i Burundi bavuga ko ari umusore w'umukozi cyane ngo ari ahantu bakorera imyitozo uvuye n'ahantu abakinyi ba Vitaro baba ari ibirometero 4 abandi bagenda na bisi wagenda na cross buri munsi se zikarinda irangira ubundi urebye umubiri we n'imbaraga n'uburyo yihuta wamugiranye na Kirongozi kuri speed urebye n'uburyo umusore wumutse kabisa abandi babatwara muri bisi wakirukanka akagenda saa 12 bakamusangaho kandi agakora na cross n'abandi very good mu ikipe ya Aprfc Football Club naho hari amakuru menshi cyane ajyanye na transfer duhere kumutoza baganira n'abatoza benshi batandukanye hari Gamondi toza watoje Yanga Africans akaba ni Nabil Marun nibo bari abatoza babiri bahabwa amahirwe yo kwinjira mu ikipe ya Aprfc Football Club dosiye y'umutoza muri APR igeze iri ku kihe kigero kwihuta cyane nta mpamvu yo kwitinda kuko hari n'abakinnyi APR yamaze kugurana nuko yabaguze nabyo tugomba kubivuga ibiganiro ku mutoza Nabil Marun ntago byakunze cyane kuko arahenze cyane $70,000 by'amadolari hafi miliyoni 100 z'amanyarwanda buri kwezi y'umushahara yifuzaga we n'abungiriza be ntago APR yumvaga ari ibintu yakora umuntu uri kwavansa cyane muri iyi kipe akaba ari umutoza Gamondi mu kanya wenda Samiri atunyurira mu bigwi bye ariko umunyargentine we ibiganiro bihari uko bitangazwa n'ibitangazamakuru byo muri Tanzania ndetse nagize amahirwe yo kuganira n'umunyamakuru umwe ukora kuri Azam turaganira umunyamupira arambwira ati Gamondi ko yambajije ikipe ya APR yo mu Rwanda ngo n'ibintu isanzwe itanga ese ugenekereje wowe nk'umuntu habaye cyangwa uhazi nta mafaranga ngaya APR ihemba ntamwe ni we saravuga ngaye ngo yamubwiraga $40,000 by'amadolari wowe ngo muri APR bya ari umutoza n'abungiriza be ayo ni make avuga ati 40 oya ngo niyo bari bagezeho ati APR kuri kuvuga $40,000 ati igitanga amafaranga menshi cyane ku buryo yayarenga nkomeze pushing cyangwa mfate feri ntuze niyakire nayo arambwa ati nk'umuntu wazanye nayo hano muri Tanzania bimeze bite ndamwana rero nyamukandagira ibintu byayo ni kipe ya gisirikare ntaho ujya kubimenya ariko ndamwana izo noti hari n'abandi batoza nzi yagiye iziha kandi si noti mbi ndavuga ni nk'igihe cya adiri twumvaga kahembwa 20 ndamwana ugiye bavuga ko bamuhaga 40 ntugamondi rero nabungiriza be dolari ryavunjaga igihombo nabungiriza be nawe kwa miliyoni 58 buri kwezi z'amanyarwanda byo mu 40 by'amadolari ni rwose niyo range ya APR ihembamo arambwa ati no muri Tanzania ni nkayo bahemba ati rwose nayo buraza Simana zanga ntago zemba menshi cyane we rero ngo arimo arapusa ngo ashaka ko bamwanga senkani by'amadolari ariko nyamukanda yaramwa ati dufite inoti yacu ya 40 umanukana muhingiriza bawe cyo kora APR yashyizemo ingingo imwe umusore witwa Ndori agomba kuhagura washoje sezo azaba ari umwungiriza wa kabiri muri APR bavuze bati afite licence BCAF ndashaka kuma stage ya nyayo yigire ku batoza afite ibigwi akomeza abone na licence ACAF ni umwana w'umunyarwanda amaze imyaka 10 mu ntare akunda umupira afite discipline tuzamukoremo umutozo w'umunyarwanda ukomeye ba uzaza wese muri APR agomba kuba mufite nk'umwungiriza wa kabiri ndora agomba kugumamo so amahirwe menshi likely nikibikwemeza kwa gatanu no muri APR babikubwira chairman wa APR mbere ko ava muri office yakoze ikiganiro na Gamondi baganira kuri Zoom
ntago ari mu Rwanda kuri ibi by'ikoranabuhanga. Baraganiriye ku byuma tekinoloji bagira ibiganiro byaganiyemo ibyo 40,000. Izo ni za ndani kugira ngo mve ko Nyamukandagira iri mu biganiro. Probably Gamonde watwaye shampiyona muri Yanga akanabageza mu matsinda ya Champions League. Uyu munya Argentine ashobora gutoza APR n'umusaza w'uruhara Angel Miguel Gamondi w'amanyama uca umurongo yaba ari ugororotse wajya ku ruhande agakuramo. Ikintu yapfuye na Yanga na Azizki ababwira ati Azizki buriya bajyaga kuri match akagenda n'imodoka ye abandi bakagenda muri bisi. Aravuga ati ntabwo bikunda, yigeze gukererwa Rayon technique. Ababwira ati ntabwo bikunda, sinshobora gutunga abakinnyi batashobora kugendana bari kumwe, umwe afatwa ukwe undi gutandukanye nuko abandi bakinnyi. Nicyo kintu bapfuye buriya na Yanga. Ibintu byitwa discipline ku murongo, umutoza watoje amakipe akomeye cyane cyane. Yanga ikorera deal imugurisha ifaranga ryinshi. Umwanya wa confirmation y'Eberi wageze, izamaze gushya zarangiye hanyuma hari transfer zagaragaye zirimo ziraganirwa z'abakinnyi bavuye muri Rayonsport bavuga kwinjira muri Aprfc Football Club. Harimo Bugingo Hakim, hakabamo na Iraguha Haji. Ubwo natubwira wenda niba hari n'izindi zahiye. APR mazigiye harimo niya Ngabo Nziza Pacifique nimero 6 wa polisi. Nibyo APR buri mazigiye yaraciye umurongo ku bakinnyi b'abanyarwanda binjira muri APR amafaranga batagomba kurenza nayo batajya munsi. Buri akenshi bagura n'amafaranga amwe ni 20,000 ntawe yarenza ntawe yajya munsi. Niyo baguze babaka niyo bagiye bagura n'abandi bakinnyi bagiye bajyamo mu myaka yashize b'abanyarwanda. Uvuga ngo rero nka Iraguha Haji we byararangiye kubera ko 20,000 ari puru nazo nta kibazo imyaka 2 yamaze no gusinya confirmation uwo n'umukinnyi uzakira muri APR. Iraguha Haji n'umukinnyi wa APR. Ariko APR itinze kumusinyisha ejo bundi yari yagize ubwo bashaka gusaba imbabazi muri Rayon. Perezida tadashatse ngo kumugarura baramwita timwihorere. Ubwo warajya muri APR. Haji yanasinye kera kubera ko cyagiye kwa 5 Rwanda Premier League ihemba abakinnyi. Ndibuka ko Haji yaramubwiye ati ariko shaka namenye ko wasoza amasezerano n'abacana biganira. Wakizi iwanjye muri gori. Hagati Haji byihorere. Ati mfite ikipe namaze gusinyamo. Ariko nyine avugaga APR. Hanyuma Bugingo Hakim rero. Hakim Bugingo nawe baraganiriye pe hafi no gusinya. Ariko arababwira ati ngewe namaze kwanzura ko mugomba kuba 20,000 20 sinzishaka mwongereho 5,000,000. Dore rero impamvu ngiye kukubwira aha niho zandani zibira zandani ibere yameze neza. Impamvu yanze 20 ategereje ko bashyira 5 ni iyi ngiyi. APR ishobora gutandukana na Claude niyo mugabo akajya muri Azamu yo muri Tanzania. Abantu bari muri kampu y'Amavubi baranabizi rwose. Claude ari kwabwira ati ishobora kuba yo sezo ya nyuma nambara igitambaro cya captaincy muri APR nkaba najya muri Tanzania. Umuvandimwe rero yaritaye mu gutwi aravuga ati niba kapitene agiye kujya muri Azamu ninjye munyarwanda yoboye kuri 3 ubwo uzaba yakabye. Barama 20 nk'iza Haji ziki bamaye 50. Ubwo rero biranavugwa yuko rwose ku cyicaro cya APR hari akimihurura amaze gutanga raporo umwe mu babagira inama muri Rokritoma nta nibanga ririmo ni Eto cyane. Abwa atariko banamaje bati none se ko amukinnyi ari kwanga 20 Eto ngo arabati arasaba zingahe ati 25 atariko burya ati mwayamuha. Kuva rero iyo Syria etayifite abajenerali 5,000,000 n'amafaranga cyane. Atabati ngaho natware byose ni kimwe najyane yubakiremo akazu nazamu nagura makabanza nakundi ni mumuhereza. Isoko ryo muri Tanzania raza gukina abakinnyi benshi muri APR kuko na n'umunyezamu Paveri Nzira Kinondoni namushaka muri Kenya ashaka kujya. Abantu ba Brazzaville bari kwandika ko ategereje telefone ya APR yo gukonfirma kasohoka cyaba mwongera. Indi nkuru rero kwizijyana mu gihe Pavera sohoka nabajya muri Kinondoni. Abantu bamenya ko muri APR Gilbert barafinda mugisha APR nawe ngirashaka kutamwongerera cyane kutamwongerera. Baravuga bati uyu mukinnyi amaze kugira imyaka 30 hafi 31 igiye kugera mu byangombwa bya leta. Uyu mukinnyi ntaga dukorera ibitego byinshi nubwo yakinnye isezo nuko bakanuka batari ku rwego rwo hejuru. APR ngiye kumanuka ku isoko ry'abanyamahanga ngo irazana za ntwaro icyo bita ruhonyanganda mu Kirundi. Amarume ni créer iravuga ati turazana icyo bita ruhonyanganda b'abanyamahanga b'imiriro ku buryo champions kuzakinwa n'abanyamahanga 8. APR avuga ati rero kuri yo level igiye kubihari
ni umuntu wo kotera kure barafinda mu mureka agenda. ubwo Pacifique nawe ngo yasinye Pacifique rwose kuva muri polisi nawe biravuga ko yamaze gusinya mu kipe ya APR. ubwo ni umunyarwanda nyine bazanyemo Ubwo kugira ngo barafinda bagire atangire. ibisubizo byinshi. Barafinda na Bakango hari umuntu washatse kubabwira Rayonsport nanone ngo baramubwira ati igirayo umuntu wese wanyuze muri APR ibintu mborenga dukoreye bati ducanye impano n'umuntu anyuze muri APR ceceka bajya mu zindi kipe. Ati ubwo barafinda ibyo kutubwirana na Bakango waza muri Rayon mwibagirwa bakunda cyane ko dusoje sari ziryoshye ariko cyane